hagati ya Yona n'ifi ninde wabizundi n'ikicamiziki ndiba Yona yamize ifi none urufi rwa Yona yamaze iminsi ngana wote mu nda y'urufi iminsi 3 ni iminsi 3 oh mari iminsi 3 mu nda y'ikintu kiri mwiza kujya ntokimira izi kintu cha ufite umuyagura mutuje bakavuga ngo uhuwe umuntu asigaranye ikintu afite cyane wasigarana amayodo twari tuzi kundi abantu banini bajyavuga ngo ntibagira iki ngo nibarye kwa ntibagira ngapete ari aha tugere aha ntiturageza saa 2 hatumije imigati 7 hatumusi cyane ni nkoko twajanye n'umusaza je na se twari turi mu modoka hajyamo indirimbo yandirimbo yagemo ni ese Ya Davis. Bayita. Ngo mwami week. Umwami wabana. Ngo mwami wabana muzahita abwira sete yabwiye gutaye. Yahise yandukira abwira sete. Ngo nabaho mu Rwanda ngo numbishumanze ukunda abana. Ngo umuntu yo umwami wabana ngaha yagenda gucyo. Yari nagira ikigo cimfuvye. Mbona mubanye we nari yakubera ko ari yabyibushye cyane kandi ari na mwiza. Nawe urumusore usobanutse. Eh bangora hari gihe cha Severant kigera. Eh. Amakupura gasokana akanaterura umugabo akazaterura umugore we ye naterura iki izo ariko buri aho ndo musobanura uringanire ni je wamuterura ariko muri zubura za gusafaringa uzimamvu uri busafaringa muri aba ngaba se ninde wagutereta ninde wanereta eh Yo, umwana kugira ikizere uzumvisha Nzakiriye neza cyane ariko nubwo jaje champions league jaje ndacyafite umugongo nta kibazo Padi Abra Pare Pare Padi Africa Pare Yes Big Town as mumeze gute mumeze fresh mumeze fresh Yeah, iyo mwabonye aya mbasura abiri aba bantu babiri turi kumwe nabo hano umenye ko imbavu zawe ugiye kuzitwara mu isafuriya ahubwo zigiye kujya kwa mucoma hano so uko ariko kose ntabwo ndi bubatinze ndagiye kubasigira umwanya I go by the name Back T and this is Big Town TV cyo ugomba gukora no gukanda subscribe maze ukamenya ko hari Zubi Comedy na ukajyaho ugakandaho maze ugakurikirana izindi gahunda zisigaye zose me I'm off this yakoze komedi cyane muri Kenya muramumenya iya mbere yaje ivuga gute sebaga yaje ivuga ngo ndahwereye cyangwa ngo ndahumiwe iyo kabiri natangira babwira ngo hagati ya Yona n'ifi ninde wabizundi n'ikicamiziki ndiba Yona yamize ifi ariko icyo mpamvu tuzi ko twebwe ko tuzi ko ifariyo yamize Yona Yona yamize ifi gute none urufi rwa Yona yamaze iminsi ngana wote mu nda y'urufi iminsi 3 ni iminsi 3 oh mari iminsi 3 mu nda y'ikintu kiri mwiza kujya ntokimira gutyo gutyo ngo no niyo bita kanyamukwego ya ya umwe wese bro na ariko tuhamba rukabona ko ari kodesheje atari ijyaho cyane Ikote ni ryanje. Izi kintu cha ufite? Umuyagura mutuje bakavuga ngo uhuwe. Umuntu asigaranye ikintu afite cyane. Wasigarana amayodopi. Ahubwo usigara ikaramu ya mayema. Hano dufite undi mukobwa wanyu. Mukunda cyane. Suza babi. Afite mikoro yiwe ari kuri uri giturage sha. Ntabwo ko afite mikoro. Televiziyo mpuza mahanga gabakoresha bizimi. Muri football wafataga baro iyo wagiraga gutera baro arakantu waterekaga bakitaga ngo centre akantu waterekaga baro gucya n'urushingiriro agatsinzi urana twatsinzi umusatu wanyabitanga afite agatsinzi nawe mu mwakire hano anga bakita ngo kabyindi
kari uterekaho baro higo niko bakije oya yavuze nako ahubwo uyu musatsi wa ntuzo nyabitanga kurashigikira gahunda ya made in Rwanda mukomera amashi cyane ukomera amashovu ya Kenya twabona kari imigwegwe yo ni imigwegwe na makaroni za yabane cyarire angura sana makaroni aya ndagura setisa asabaga makaroni kirundi mwana ah turakwakiriye mama nizo dread zitaza zihinduka zihinduka nawe ese tuzazikorera anniversaire tuhinduka senze tukoze Na murasa wangana reka magambo eh no kuvuga hariya na turakwakire cyane kandi turakwishimiye Ese waruzi ko tugukunda ariko wihangane kuba tugukuye kuri prime ibiryo byawe muri ifataria hariya ni we muntu urya cyane kuri tele kuko yari yawe utumije cyane n'imigato ready ubundi muri supi muri supi abantu baje kwadi cyane cyo kurya segira kujyama ibyo kujya kujya gutondeka abantu kuntu barya muri supi no kuvuga mwe muntu turi gushutinga mukabona ibintu hanze turagira ngo tukwereke se ninde muntu utinda kwambara kuri tele ninde muntu wambara tukabona ntaberewe urikumva ninde muntu urikumva ninde muntu urya cyane urikumva umuntu wa mbere urya kuri tele twari tuzi kundi abantu banini bajya bavuga ngo ntibagira iki ngo nibarye ngo ntibagira ngapete ari aha tugere aha ntiturageza saa mbiri hatumije imigati irindwi hatumusi cyane n'inkoko ari wa mama manda y'inkoko yatanze ngo aribuze kurya sasa ninde uri buyishyuriye inkoko ninde wishyuriye ninde wishyuriye inkoko oya ninde wishyuriye inkoko ninde wishyuriye inkoko shukara bitere inzara njye umva barira ni ishati yange nangira irimo icyo gice cyo cyo ari ndabyemeye ndabyemeye none reka twakire undi mwana w'abantu mukorana ntabwo ari byiza ushimye se Reka twakireganya mutindi ngo nuhagarare hano iruhande rwanjye bamwita rushimisha ariko mane ari proje ari proje nzi ari proje nzi rushimisha atajya akora uzi abantu bajye bazi bavuga ngo tubiri wowe tuzashaje ni nkiyingi utari bayi tuma wimanye mkwese aho baje kwimana inkweto ntana rero nyine ngira ano kuntu umuntu yambara ikoti hano muri minsi murenge twaje muco bita fete ni kirori ari kwambara ikoti kurari firinga nka uri mukiriyo kanya mukwego tunera giriki tutubwira unadusengere kuri minsi murenge cyane tugiye gusohora abantu bazayikunde bazayikunde icya mbere cyo ndishimye kuba ndi kuri kamera za Big Town Empire TV wow ndavyishimye that's nice cyaka biri nishimye kuba ndi kumwe n'aba ba pump haje niko musigaye mu aye twenti turaba pump niko tuzatubwira se turaba comedian iyo bavuze pump nza numva ari nki ninkuru tambi gwita nzumva rutambi gwita kujya aga nzano vari nkaba pampe nikagonza nja kubifata rero muri kano kanya turi hano ko turashutinga Miss Murenge Party 4 yingi yo nono izaza ari atari izaza ari rurangise nari kontekereza ngo party 5 muri Kenya hejuru kuraza bagwa hejuru tuzo hejuru ejo gatwajanye n'umusaza je na seti twa turi mu modoka hajya mindirimbo yandirimbo yagiye mo niyese ya Davis bayita ngo umwami wiki umwami wabana ngo umwami wabana muzahita abwira sete yabwiye gutanya yahise yandukira abwira sete ngo nabaho mu Rwanda ngo nubishumanze ukunda abana umuntu yo umwami wabana ngahaya genda gucyo yaragira ikigo cimfuvye So imisi murenge part 4 kandi abone izaza ari hatari kabisa ngo murabona abajaji barimo naje ndu mujaji uvuye ruguru neza maze ngwino niko ngitibuka ngwino uramutse abantu gipfupfuwe fata miko televiziyo kirakureba jewe ndi hano ninde wavuze ko utari hano ninde wakubwiye ngo ntabwo uri hano nakomeza suza abantu amerika yose kirakureba kandi australia yoroshe reka kurangara reka impumpu mbere kavuga abantu kiri kintu kugira abantu icyo nabwira abantu ni ukubaramutsa kandi ngashima imana kuko ndi hano ikinejeje rero ni uko ndi hano ndi kumwe n'abaganda nashitse kabisa wajya kuyaje atabizi ndi kumwe na kanyamukwega ndi kumwe na samu ndi kumwe na rushimisha na nyabitanga umwana wanje kabisa imfura yawe aye nariyaga nubwo ari kinini Kuri nyajugumza. Nyajugumza ikinyana wenda. Eh. Hakiyo. Twagushimiye cyane. Nasubiza mikoro. Ikibazo gihari hari ikintu bita fashion. Iri kote ryawe rikoze muki wa ni pampa. Urishize ku isoko rya gugwanga. Iri kote ryanje rishobora kugurwa nk'ibihumbi 200.
yewe binyangamugayo isi yose kera kure ibyo magana birisi kuko ni mbese na mapamba amwe yandava mu Bushinwa mbese kera wabyishye nyine neza mu Bushinwa kora ndari mu rupande none se ibitenge by'abadamu bitamusazi urabizi ibyo bitenge ntabwo mbizi ni kingi kirero ntabwo wize cyamba oya igitenge ubizi igitenge cy'umudamu kajya kwikoresha mikose mbese na manduze na matisi aje kumera nk'ibitenge ariko ntabwo ava he ari bitenge eh amwe ava mu Pakistan yanda kava ari mu gisasu konumva sikote konumva kote jya ari meze nk'intuza nk'umuceri Pakistan oya na matisi ava ho yandi nyina henze ariko amerenge bitenga ariko ntabwo ari bitenga urakoze mazu ibiye byiza genduze kunwa umumerari ya sawa sawa urakoze umumera ya rushimisha nawe gicubuga imene ezo biti bimene nibibomboka akira akira rushimisha nawe urakoze dore karampiri genduje we ayiwe ugiye kugwa igicuri genduje iyi nzovu ayiwe era nandirimba yaririmbwe ngo ni Buffalo Soldier urayizi kandi gato turimba ku karimba hari Buffalo Soldier ari nundi wita Grace ngwino umwana wo mu mutara none ukuntu chamba yego we mana we yesu we muzabuvuga ngo inyambo zarabuze ngwino banze ngwino banze uretse amfawe yore oye guhobera ikigira kuko ituma uzungwanya we oya tukazanije politika zubi ni nziza cyane tugira urukundo twakunda na tuzaturera abana tukagumye nyegera shira mu kizi ariko umva dore ukararira umwana Nokomeza murera abantu ariko umeze neza turakwakirega nawe gira kantu uvuga wowe urakura tu satani we gakira uravuga nawe ku buzima bwawe bwo gukuntu wakoze umubiri body building food mama nibyo ning food na kindi nakoresheje ni igeno ry'Imana gusa niki uyu mwana ni mukuru igeno ni ndo rivuze igeno ry'Imana none se grace ko baje bakubona muri misi murenge ukina uri umukobwa mu mutara ukina imico mu mutara ese uri umunyamutara cyangwa ni ibintu wishaka yego ndo umunyamutara ayibambe we gatije tujye gukubita akantu kamwe hari akantu bita igishakamba mu mutara Harumva noneho ngiye gushiramo akaririmo tugenere yego mukoma mashya dukubitire igishakamba eh momo ya more yewe abantu babaye na very good thank you god for today ko ari kintu kiza kintangaza se hari bintu kabyari bigezo ngo by'umuco uravumva izi ndirimbo z'umuco bagendera inka imanika mako nya bitakurebe sa nko shira amagramo ya manika gucya none uragira ngo igifura kimanika mako nkinga ariko eh kurarira amazu yo sapo yawe yabanga gucana eh anga nsa Eh, rero twanezerwa. Kenya mukwego wabuhunze wabunze. Abantu muri Kenya. Nikanze. Tankambi gurimo. Nikanze ko ndareba ngamana basanze kontoma. Ko twazi bazuzugira amazi. Niko wabonye. Niko wabonye wakuramo umugeni cangwa. Harimo abakobwa babiri. Adamugozi kisa. Ariwe. Ari ku mwana giri nari. Ari jambo bwi muntu hari yahije nturivugira hano nyabo. Wae señor. Muri subi harimo abageni. Aha! Oze kwa rungu bisambosha ubugandi barazakurira bakoraho bakuraba bashishwe kibihebe biri mu rubingo niko nyabita karo uzuvuga ikinyamurenge neza ama ico kinyamurenge wagikuye kinyamurenge rero graneza ndonafite mikoro ya system mikoro ya ayo mikoro ayiratishije wagira ni kindi kintu ari kintu namba yanga wagira ngo ni chombo cy'abasirikare ari azajya yemwe uziko yaje Ikinyamurenge nakuranye n'abanyamurenge benshi cyane kuva ndi mutoya kugeza n'ubu ngubu ni ushitse zanje naho nagikuye. Ubu uza kantu kose na manshi na nyabuna. Eh? Amayinga. Ah muhungu umunyamurenge wakuvugisha. Kandi ndaye tuvugana nawe. Oya yo gurutse bizabindi. Oya etaba. Ndavano njanye n'ibiro muri Kenya bazaba guhabwa cyane. Ni iminsi yashuze nyine. None nyabuta. Eh. Ngina ko grace.
ari guntuza wambara utuntu turi flexible kubera iki iryo banga ukunda kujyambara gute nuko mbikunda urabikunda none se like nko umuntu imyaka urimo ukeneye kuba wakora ubukwe nko umuntu ushaka kugutereta mu mukora ubukwe wamubwira ikano umufana wagukunze oya fite umuhungu dukundana Nairobi ahantu vuye muri ya muco nyarwanda cyangwa mu muco w'ubufura iyo umuntu agiye baramubwira ngo giza intasho uzasuza buzagira gute uzasanga nuko rede peri wabo bazitanga neza ngo mwakirinda none arige pastor abivuga arakaye ngo mwakirinda intasho z'abaso wanyu uzunyo muri Kenya nizi intasho bagwaye zo gusuza zubi kuko ari babizi kuzaza ari babizi kabisa bakubwiye gute muri Kenya barambwiye ngo ningere hano ngo uzabanze uce kwiyeca baravuga ngo kamera nzogeraho ya mbere nzoshitse ubutumwa bw'abanyakenya baravuze nzoramutse abantu bose noneho zubi comedian ndango hariho bimwe mwabonye ubutumwa bumwe bwashitse kandi ibyishimo bya dusanze imana yatwikoreye ubutumwa ntago ari bwiza cyane wakomeza ubutumwa bwawe impamvu usama abupinze nuko envelope yaje yari yaje ubutumwa bwawe wese umenyaga ko bakwasatiyagiriye ubutumwa bwawe umuntu nahabwa impano n'umugore we kibiri impano ahubwo abari ingororano aje rero n'umugore wa seta wa muri Kenya nawe n'uwitwa Uwase Ange yarayoherereje ni umufashion design ni yisi misi guko mwamubona seti yabereye yisi misi ntabashe ngo arayiguze yisi misi ntayagiraga ninje wayizanye ninje wayizanye ngiyano gato ya ini gift vampire Ange ndamushimira Imana imu mugisha kandi akora ntuza fashion muri Kenya mujye mu mureba wo yitwa Uwase Ange niwe wakuri yisi misi kinziza ari kushaka handi ushaka handi waje kugura ibikote kibi byamazura handi hihi rero turishimye cyane azara kuri wenda natwe tuvuga gato turishimye kuri kanyamukwego ni umuhungu wakoze umuhanga ewana personally nge na set personally ku giti cyanjye ndamushima ubusize imbaraga zamura urwego rwiwe cyane rujya hejuru aha mu gihugu bazakureba cyane cyane kandi baragukurikira naboneraho gushimira abantu bose abafana banje bari hano ni benshi nasanze mfite abafana hano ariko utaje kure nanje kazo maze kanyamukwego uva muri Kenya waze waje niki naje ni ndege urashona urashona narahumye ehe uzi zajyayo ehe ni Rwandeye tayindi ndege irute yo ngiyo ariko nanjye kubwira turuka muri Kenya none ngeze muri Kenya narahavuye navuye hano mu Rwanda nyine Rwandeye bene umunyenga nasinzira none uvuye muri Kenya mfata iyi ndege reka ndaje kuyivuga tugere mu kirere y'ivuriragwa turavigwa wateze ni abantu simbavuze niko niko wari waje mu ndege naje nayigiyemo ija he ija mbese irubumbashi ni ndege y'imyaka ariko ni ndege y'imyaka ni ico gihe hari 1963 nawe ndashaje ayiwe na 63 ufite imyaka ni mugabo utayitirere mwe nuko yitirere yakenyutse ndashaje imyaka ni hafi 125 yego nyine uno mugabo yahoze mu yandirimbo ngo wa uyu mugabo arahoze horize ndayize wa ndayibage irakujimira ka karimbo kawe aka kanyamukwego wimurenge utwigisha ibyimurenge kuko turi mahanga bene se tumwanye I love that song bro oya nje mfite ijwi nari ukuntu nashyizemo ntuza bayita tenor kugira ngo karyo wowe uririmba muri ntuza ruto nge nayirimbye muri tenor kugira ngo tenor hariho tenor na bass na uririmbi njewe narimba gatanor turirimbire makari narimba kantu kamwe nde ndirimba y'Imana toyo ndirimba y'Imana ivuga ngo je ndu mu Kristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze gupfa je ndu mu Kristo kamera yanjye kamera yanjye naho ubundi rero iki gikorwa ko turakomeje na mouvement international tugiye gusura abantu ariko hari umuntu wako twamuje kubabwira umuntu tugiye gushimira cyane turashimira umuntu bita engineer Kibambe ni utumye turi muri ubusitani ko bivuga se hari amakuru hari ya bita umeze neza imigati yashize ushaka indi yewe gira wowe urya iki dufite ikibazo muri zubica abakobwa bajya gucya none se muzashakwa gute ari ntumaze kujya inkoko
Engineer uzadusengerega ibazo by'abakobwa ho kujya jarakomeye abana nti boshaka bimeze gutya. Ari sana nk'umwe cyayi ture ukuru scrolling umuntu. Rero. Asa ni cyayi rakatunga kare cyayi. Katwumva. Nyabura nyabura. Ewe ni cyayi ko. Test to way. Tukazugira gutumwa. Ukikunda. Ni cyayi ko kiraryoshe. Subira. Subira indirimbo. Reka dusenka bwo. Eh afata mikoro nanone. Nuko azavuga. Ngo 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 Oyo mugabo wabuye abantu benshi muzamubwira ngo tuza tubyibuha ngo nti ngo ese ngo zubingo nti barabona amafaranga tuza tubyibuha gakeye kwera uyu mugabo ya cameraman yaratangije waturangije asuhuza abantu ndabasuhuje yitwara hagira umuke ndumunya byinshi ari kanya zishye ngo n'umuhungu w'abanyamzi ahubwo yazica asuhuje ase registre nka umuntu kamera misi murenge umumotari umumotari Komisioneri nka kuri munsi murenge kubera ariyo turi gukora uyu munsi. Ese ubona ibimeze ite kuri tere? Ari kuri tere bari fresh abari ikirori abari show n'ubundi nko komisi murenge ari show. Abari ibintu byiza abantu bagende bareba ahubwo baharaza n'ibindi byinshi biruta munsi murenge. Cyane. Niki wabwira abantu kuri party ya kane tugiye gukora? Iyi party ya kane sawa irimo abantu abantu baba diaspora baturutse handi hano. Ni fresh cyane bagende bayirebe birabimeze neza cyane. Urakoze cyane. Thank you so much. Ndagushonje? Ndashonjega. Washize ngambwira ukeneye kugike. Neneye kujya umureti. Umureti? Umureti. Genda bawuguheza. Mwereza umureti. Umurebera umureti wanyu. Yes, Big Towners. Ehe, ngira ngo Zubi Comedy mwababonye tukabasanze location. Yeah, yeah. Bahora bishimye, bahora Evana ni party every day, party after party. Hey, party after party. Yeah, yeah. Reka tubaze n'uyu. Party after party. Hey, I'm after heads. Aya devanze nyumva ibyo ndi kuvuga. Okay, we say tumufashe. Party after party. Eh, hey. Party after party. Agari party. Agari party. Party ne pas party. C'est le pas party. Party after party. Okay, party after party. Party. Party Africa party. Ayo Africa. Mungu bato Africa yewe. Reka mbabaze ka kabazo kamwe se kuno mujye mukora audition y'abakobwa eh guhitamo iyo tugiye guhitamo abakobwa tuzatubanza tukambara imbaraga zo mwijuru izo mbaraga zo mwijuru zidufasha kutabona ibyo duhaye tubona ku isi nzambona ikibuno yego nyine nkabona ku mwana ateye neza ko turaganira iyi ni reality tukareba ariko ikintu tuba dushaka ni modoyi ukuntu akina Buriya iyo umuntu azi gukina neza ntaga abantu bareka kumukunda none iyo bayena mwiza zino gukina ne amata byarike amavuta amavuta yike amavuta yinka yinka yandi yinka ya bamujabutse yewe uri wentawe uri ko yinka ya seka okay ayiko nga twikomere wait audition yawe yari imbeze gute umunsi wa mbere baguhitamo umunsi wa mbere wampitamo ikintu cyangoye ku munsi wa mbere ni acting naracting aga bakambwira ngo mvuge ni nyine nkoresha na body na body dukoreye ukuntu wabikora ngo umunsi nari ngiye kuvuga ngo umuntu afite intoke nyine zitanu ndavuga ngo umuntu agira intoke zitanu ubwo ngo uko bibaye bahita bavuga ngo chip Nice. Audition yari meze gute alia. Urumva njye nagize ikibazo cya seti. Urumva ntagaranyereka inzu. Nubura cyahiga. Urumva nkina ndi gushaka inzu ari umukomisioneri. Niba rero akunda ko tugendana n'ubu ntagaranyereka inzu. Buri munsi muragendana. Buri munsi. Cyangwa inzu ishaka mu buzima busanzwe. Niba nyishaka oya. Ni mu buzima busanzwe. Nshaka muri filime. Mwazabanye mwazabanye nari. Twazabanye. Wacu buzima bwa filime nge mbona mubanye nuko niko mbibona. Nabandi bantu bazatubwira muri comment. Mbona mubanye we nari yakubera ko ari yabyibushye cyane kandi ari na mwiza. Nawe urumusore usobanutse ndangora hari gihe cha Severant kigera amakupura agasokana akanatera umugabo akazaterura umugore we ye naterura iki izo ariko buriya urumusore haje uburinganire ni nge wamuterura ikindi wena nawe baragasuzugura wowe dore kuntu wamuterura hari umubare bajye bandika ngo hamagara mbirasi ni kangahe 00 simba nibo
Ninde ruka kugwara ye? Gatanu. Nga 35 gutu. Yo ngiyo ni imibo. Yo ni imibo. Ambulance ni rimwe rimwe. Kabiri cyangwa sitaciyemo. Ugera ambulance mwumva ambulance. Ambulance 112. Iyo ni police. Ahubwo wewe uradufungisha. Memetse mabwe. Police na igira ambulance. Kandi kindi nanone police igira imodoka zitwa kizimyamwoto. Kuko ateruraga umuntu wakunaniye biba bimeze nka inkongi ya gutwitse uri kumva reka ndayibutse reka mbaze google oya ndayibutse pori oya ambulance ni kangahe koko ni rimwe ni mu engineer ambulance ni kangahe gatatu gatatu ni rimwe gatatu zibe 991 yoni police yo muri America engineer araturosha reka tubaze google engineer kibamba araturosha google can we how can we go to Ambucha in Rwanda Ambucha yeah Ambucha Oya ari audition ye nawe tubwiye eh grace ngwino mangwiye grace ngwiino urimo kwihisha cyane ese kuzugira isoni yerekane ese kuri ikiza ukabujuje kwihisha eh audition yawe tuguhitamo wabyumvisha yari bimeze byaranunguye numvaga nari bishobora nyine kwigira nk'abaminsi kwa kundi bitwara Eh no kugezana n'izisabira cyango. Ubuzima bwiza muri zubi harimo ubuzima bwiza cyango harimo gusafaringa. Oya harimo ubuzima bwiza cyane. Niki wabwira abana bato yakukoze ubigiye kuba academy gakuza abantu. Ariko muri zubi uraza gusafaringa. Ubuzima mvuri busafaringa. Muri aba ngabo se ninde wagutereta. Ninde wanereta? Eh. Nuyunguye. Yawe umwana kugira ikizere uzumvishuka. Ndakiriye neza cyane ariko nubwo jaje champions league jaje ndacyafite umugongo nta kibazo. Uri kiraye garara yewe gena kuvuge. Okay, tikomereze rushimi ngwino hano. Kuguhitamo wabzakiriye. Se cu zvuk am cum eu văzic, cotiga. Da, uite, cu alea. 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 Da, uite, cu Idwereze gatso yakobere. Ngese ngo byagene. Back to bundi w'intemera ko yemize. Eh oya njye nuko nigeze kubikurikirana neza. Ntabwo babikurikirana. No kuvuga ngo iriya. Navuze ko yona yamize ifi. Yona urufi gwara mu mize bamutumye ahantu bita ngo ni inenewe. Ngo amarara yo bajita rushishi. Acika imana iramubona urufi ruramumira. Nokuvuga rura rufi kumuruka kuriya gwara mu mize ngo amare kugera mu nda icurufi rumize nawe akakimira warufi rugira inzara kuriya gwamurutse kubera isese minzara gwaniye mpamvu voilà yari mu nda y'urufi icurufi rumize nawe akarumira none urufi rugira inzara ikumva ifite ikintu kiremereye nyine kayo ariko kare na gato ariko ntihage igira isese minzara iragenda kumusenyira muruka nuko niko byagenze ni isese mi yabiteye Kacho akomeza tubwire. Auditioni uza muri zobe. Byari bimeze bite da? Yoroshe. Fata se baroneze. Ikiri kijuma kuragira. Iri ntaga rikanisa ni mikoro si. Nza muri zobe bwa mbere. Bivuga nk'umu politisi. Wivuga nk'umu yoroshe ganira me. Uracyafite ikibazo. Umukomedi. Ubuyobozi muri uhirata. Koze ngiye. Ubuyobozi wambonye man. Tuzo. Gatubavugira mu bandi bayobozi. Seti kurona ari hano nk'isake. Ariko ngutu muri motari ndumugabe wiwe. Nako muri komisioneri. Nza muri zubi bwa mbere tusangwe kubera ko uyu mpungu twatuziranye kuva mu rusengero twarabyinanaga cyane. Igisirimba. Aho nkavuze neza kumurusha. Yoze na gakomeye akigagaza. Nyankiterera wa umwuka weru kaza kabisa. Uyu nawe duburira mu rusengero nyina mbonye abona ati muhungu ngwino sha. Nama mazu utumwa nyine bwiza no no. Ku ruhande tumaze gukina. Nza mpungu bashana ku ruhande nkaba kabigisha rimwe na rimwe. Ariya basi mwigishe gusirimba nawe. Nigi sharia. Ngambira. Vuga ngo le. Mukoma mashi, mukoma mashi. Babyinari mu muziki, mukoma mashi ngo papa mwihuta ariko. Fata gutya. Fata. Vuga ngo tiri. Tiri bangora katika sili. Tiri. Tiri bangora katika sili ndaye. Ne.
Tibangura katika sile na bari. Victor ni murakoze. Ndumva twasoza natwe tugakomeza gukora. Ya. Ya murakoze cyane. Zubi comedy njengo mwababonye ni happy all time, happy all time, all time. Yeah, this is Big Town TV. Ugariko kose. Da. Okay, until next time, stay there. Peace.